Aha turi muri Yesaya igice cya 40 umurongo wa 8, ahanditse amagambo ikoranabuhanga rirahagarara ariko ijambo ry'Imana ryo rihoraho. Twabonye ko ikoranabuhanga rishingiye kuri web 3 na AI rizigiye guhindura ibintu byinshi kuri iyi si ya rurema. Ubuzima bw'abatuye isi bugahinduka ndetse n'ibiti bisi bigahinduka. Ubwenge bw'ubukorano bukiyongera, artificial intelligence, hakabaho ibitigeze kubaho mu bihe byashize. Amafaranga y'ikoranabuhanga, ibyiswe cryptocurrency, digital currency ndetse n'ibindi. Abakozi badakoresha ubwenge nk'ubw'abana b'abantu, mashini akozwe mu buryo bwa roboti mu mirimo itandukanye, aho uzinjira muri restaurant ugahabwa ibyo kurya n'imashini, ndavuga roboti. Mu by'ukuri mu gihe cya vuba ikoranabuhanga rya web 3 ndetse na AI bigiye kugira isi umudugudu, bihindura ubuzima bw'abatuye isi, ubuzima buhinduke. Ese ijambo ry'Imana rivuga iki kuri web 3 ndetse na artificial intelligence? Bibiliya yabivuzeho iki? Tugiye kurebera hamwe icyo ijambo ry'Imana, igitabo cya Bibiliya kivuga kuri web 3 ndetse na artificial intelligence mu isi nshya, isi y'ikoranabuhanga. Uri kuri Tumenye TV, nyuri kumva ni Jerome. Ikaze mu kiganiro. Tumenye TV niho uzakura amakuru ajyanye n'ikoranabuhanga, ubuzima n'iterambere. Ubaye ufite ikibazo kijyanye n'ubuzima, urwaye, aho uri bukuri igisubizo muri Healthcare Medicine. Ubaganye baragufasha gukira indwara nka diabete, umuvuduko w'amaraso, nerve asiatic. Bagufitiye kandi produits zigezweho zikorerwa mu bihugu byo hanze, zikoze mu rwego rwa food supplements. Izi zibasha gukuraho indwara no gushyira iherezo ku burwayi umaranye igihe. Nimero wabasangaho ni 0781109334. Ubahamagaye ukibandikira kuri WhatsApp basubiza nk'ako kanya. Tumenye TV, ubuzima bwiza kuri wowe n'abawe. Ikoranabuhanga rurahagarara ariko ijambo ry'Imana rihoraho iteka ryose. Byanditse muri Yesaya igice cya 40 umurongo wa 8. Web 3 na AI, ibi ni ibiraro bishyira isi mu bihe bidasanzwe, mu bihe by'ikoranabuhanga. Ariko twebwe abantu dukwiye gushyira Imana imbere, Imana ikaza mbere ya byose. Igihe Bibiliya yandikwaga nta internet yabagaho, ariko amahame n'amategeko yayo aracyafasha no muri iyi minsi y'ikoranabuhanga. None se Bibiliya yatwigisha iki kubijyanye n'ikoranabuhanga? Itangirira umurongo wa mbere igice cya 1 umurongo wa 28. Aha turi muri Bibiliya. Imana yahaye umuntu inshingano yo gutegeka isi no kuyibyaza umusaruro. Web 3 na AI ni ibice by'inshingano Imana yahaye umuntu kugira ngo abibyaze umusaruro mu gihe byakoreshejwe neza. Web 3 na artificial intelligence tugomba kubikoresha neza, nta buriganya, nta bujura, tugakora ibikwiye bikabyara umusaruro mu buryo Imana ishaka. Imigani igice cya 4 umurongo wa 7. Ubwenge nibwo tangiriro ry'ubwenge, kandi nubwo bwose bugomba bugura ubwenge. Niyo mpamvu tugomba gusobanukirwa ikoranabuhanga kugira ngo tutarigwamo nabi. Matayo igice cya 24 umurongo wa 14. Ikoranabuhanga ryifashishwa mu kugeza ubutumwa bwiza ku isi yose. Web 3 na AI, ibi ni intwaro nshya zo gutwara ubutumwa bwiza maze bugasesekara ku isi hose kandi mu gihe gitoya cya vuba. Mu iki kiganiro reka turebe ingingo z'ingenzi 3 dukwiriye kwibandaho zihuza ijambo ry'Imana na web 3 ndetse na AI, ubwenge buhimbana. Uracyari kuri Tumenye TV, uri kumva ni Jerome. Tumenye TV, ubuzima bwiza, ikoranabuhanga, digital life. Utarakoze subscribe ibiganiro byajya bigucika. Web 3 ishingiye ku kwizerana kuri hagati y'abantu badahura, trustless. Bibiliya nayo isaba kubaha amasezerano no kuba inyangamugayo. Imigani igice cya 11 umurongo wa 1. Blockchain izafasha kurinda ruswa, kandi Bibiliya ishima kandi igashyigikira ukuri. Ingingo ya 2, kwirinda kugwa mu mutego w'ikoranabuhanga. Urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 6 umurongo wa 10. Urukundo n'amafaranga ni imizi y'ibibi byinshi. Muri cryptocurrency na AI,
abantu bashobora kwifuza inyungu zihuse bagatakaza indangagaciro. Abaroma igice cya 12 umurongo wa 2, twigire ku isi ariko ntituyishushanyemo. Ingingo ya 3 nanone tugarukaho, koresha AI na web 3 mu gukwirakwiza ukuri. AI, Artificial Intelligence, ishobora gufasha gusobanura Bibiliya mu ndimi nyinshi, mu gukora porogaramu z'ubufasha no mu gufasha abakene. Mariko igice cya 16 umurongo wa 15, mugende mwamamaza ubutumwa bwiza mu isi yose. Ingingo ya 4, icyitonderwa mu buryo bwa Bibiliya. Imigani igice cya 14 umurongo wa 15, umupfapfa yizera buri jambo, ariko umunyabwenge yitondera inzira ze. Bivuze iki? Ntugakoreshe ikoranabuhanga utarisesenguye. Imigani igice cya 12 n'igice cya 22 umurongo wa 3, umunyabwenge abonye ibyago akihisha, naho injiji zigakomeza ubibona. Ese kugeza ubu ngubu wamaze kumva neza no gusobanukirwa akamaro ka web 3 na AI, uburyo bizunganira ijambo ry'Imana bigatuma ubutumwa bubasha gukwirakwira isi yose mu buryo bworoshye kandi mu buryo bwa vuba. Aha biragaragara yuko web 3 na AI ari inkota ya mugi abiri, bishobora kubaka cyangwa gusenya bitewe n'ubikoresha. Nkuko Zaburi mu gice c'127 umurongo wa 1 ibivuga, nubwo Uwiteka tubakira inzu abayubaka baruhira ubusa. Nta koranabuhanga ryasimbura Imana cyangwa ngo risimbuzwe Imana. Icyo usabwa ni ugukoresha ikoranabuhanga mu kubaka ibyiza no gukomeza imirimo y'Imana. Web 3 na AI amujya biri mu ikoranabuhanga mu kubaka igihe byakoreshejwe neza cyangwa bigasenya mu gihe byakoreshejwe nabi. Icyo usabwa wowe ni ugukoresha aya mugi abiri mu kubaka, apana mu gusenya. Uracyari kuri Tumenye TV, ubuzima, ikoranabuhanga, digital life. Utarakoze subscribe ukande kukazogera ibiganiro byajya bigucika. N'ahandi uzakura ibiganiro byiza ni kuri Tumenye TV. Jerome niwe mukomeje kubana. Ufite ikibazo cyangwa inyunganizi ku byo tumaze kuvuga ku kiganiro gihise cyangwa ibyabanje, watwandikira muri komenti, waduhamagara kuri 0781109334 ukatugezaho igitekerezo cyawe, ubutumwa bwawe. Wasura imbuga nkoranyambaga zacu aho twitwa Tumenye TV, haba kuri Facebook, WhatsApp, YouTube, Instagram, TikTok, ugakurikirana ibiganiro byacu. Wakoze kubana natwe, turakurikira ibiganiro by'ubutaha. Ngendi Jerome, ndabakunda. See you next.